Nagutinda rero mureke duhite twikomereza n'igice cya gatanu cya filime yacu. Ngira ngo wowe rwose utarakanda subscribe hano ku nkuru yacu, iki ngiki nicyo gihe kugira ngo ukande subscribe, ubundi twikomereze n'igice cya gatanu nagutinda. Bibutsa yuko kandi niba utigeze ubona episode cyangwa se agace gakurikira, ariko nanone ukaba ubizi neza yuko buri munsi hano hajyaho filime ebyiri, uba ugomba kuza hano kuri channel inkuru yacu ugacekinga ukirebera se nta kandi gace kagiyeho. Abantu rwose rero bakomeje kugenda batubwira ngo filime ntago zizira ku gihe, ubwo ntago mwakanze subscribe cyangwa se ngo mukande ku kazogera. Barakoreka twigarukira hano rwose nibwo Dr. Huwa yasangaga uyu musore mutoya ngo Nirine Shuma bamufashe, ariko nanone agasanga n'uyu mukobwa basaga nk'abari kumuhogotera cyangwa se iki kigabo cyari kigiye kumukoresha ngo kimufate ku ngufu kubera yuko gifite papa we. Barakoreka muri ako kanya uyu mugabo yahise asaba imbabazi uyu musore mutoya. Uyu nguyu Chiyune arangira avuga ati Dr. Huwa, none se ushatse kumbwira yuko urimo kunamira aka gasekirite? Ati rwose uyu murinzi wo ku gipangu uri aho ngaho niwe uri kunamira umusaba imbabazi ngo watinze kuhashyika. Barakoreka muri ako kanya umusore uraha yahise avuga ati Old Huwa cyangwa se Huwa mukuru. Ati mukuri, ati rwose sinumvise yuko umuryango w'abacu cyangwa se Chiyune family ati rwose uherereye muri domain y'imiti cyangwa se ukora ibijyanye n'ubuvuzi. Barakoreka byane ngo uhagarariwe n'ingwe aravoma. Umusore nawe yahise abishikuza avuga ati cyane rwose niko bimeze inshuti yanjye ntoya, atumbabarire ibyabaye ahangaha byose ni amakosa, ntago abangaba bakabaye bari muri iyo domain cyangwa se ntago bakabaye bari muri company zicuruza imiti hano mu gihugu cyacu. Umusore arangira avuga ati uyu nguyu ubona Chiyune ati yagerageje kuba rwose yashimuta cyangwa se yahohotera umugore wanjye mu maso yanjye. Barakoreka Dr. Huwa yahise amubwira ati guhera muri aka kanya ati rwose kampani zanyu cyangwa se ibikorwa byanyu ati rwose mukuwe ku mwanya wo kuba mwacuruza imiti muri iki gihugu. Ati nta hantu na hamwe no muri uyu mujyi muzongera kuba mwakorera izo business zanyu. Uyu nguyu wibuke Dr. Huwa niwe ukuriye ibitaro byose byigenga muri iki gihugu ndetse ngo ni n'umuganga ukomeye cyane. Barakoreka uyu nguyu Chiyune yakomeje yiyemera avuga ati urakeka umuryango wacu n'ahantu hose wagiye ushinga imizi, ese urakeka kudusenya byaba byoroshye gutyo? Undi avuga ati we ucunge umunwa wawe ndetse ugomba kumenya no urimo kuvugana nawe. Umusore avuga ati Mr. Huwa ati rwose icyo kinyamaswa cyagerageje kuba cyasambanya umugore wanjye mu maso yanjye ati ntago ari ibyo ngibyo gusa, ati akaba yagerageje no kwica data bukwe. Ati ndakeka ibyo ngibyo byonyine atari byo bimukwiriye. Ati ubundi kubera iki bafungirwa gusa ahubwo nabo ubwabo badafunzwe? Ati uwo nguwo ibyo akwiriye kuba yabifungirwa. Barakoreka muri ako kanya Dr. Huwa nibwo yahitaga ahamagara abagabo be agendana nabo. Muri ako kanya bahita baza bafata Chiyune. Chiyune avuga ati Elida Huwa cyangwa se umukuru Huwa ati se ibi ngibi ni ibiki? Ati urabizi yuko ndi umuhungu wa Chiyune? Ati rwose ntabwo ibi ngibi wakabaye ubinkorera. Barakoreka muri ako kanya umukobwa disi hano nibwo yatangiye guhita ashimira uyu nguyu avuga ati rwose ibi ngibi nibyo tuba tugomba gukora. Ati rwose nta mpamvu yo kunshimira. Umusore avuga ati niko bimeze. Ati abangabo nabo bari aho ngaho ati nibabure cyangwa se ubuzima bwabo bube bwakangirika. Barakoreka ibigabo biraha byari byafashe uyu musore ngo Nirine Shuma byatangiye kuvuga ati rwose twebwe mutugirire impuhwe, ati mukuri mutubabarire pe. Barakoreka muri ako kanya Dr. Huwa yahise avuga ati aba nabo mubatware rwose mubahondagure ndetse mubahe ibyo bakwiye, kuba barakeje nabi cyangwa se kuba barakoreye umuntu batagakwiye gukorera. Umugabo urahanga amubwira ati wa musore wihangane, ati rwose nagize akazi kenshi ndetse nakabaye nagiriye ahangaha mu gihe ugereranije n'igihe twavuganiye rwose nakerewe. Umusore avuga ati rwose nanjye ati ndagushimiye kuba nibura ubashije kuba wahana abantu bahohoteye cyangwa se bafashe nabi umugore wanjye. Ati mu by'ukuri nkwiye kuba nagushimira. Barakoreka muri ako kanya uyu Dr. Huwa yatangiye kwita uyu mukobwa ngo ni yani avuga ati Mistress Irene we ati mu by'ukuri utubabarire kuba tutashyikiye hano mu gihe, ati ndetse ndakwizeza yuko papa wawe aza kumera neza rwose. Uyu nguyu batangiye kumuhamagara n'izina ry'uyu musore umukobwa, ariko nanone byamucanze ukuntu umuganga nk'uyu nguyu ukomeye mu gihugu yamwubashye cyane ndetse ari no kubaha uyu musore. Umusore hano amubwira ati sawa, ati rwose ibi ngibi birahagije. Umukobwa avuga ati Nirine Shuma ati gute utigeze umbwira yuko ari wowe wabwiye uyu muganga cyangwa se Dr. Huwa ngo aze kwita kuri papa wanjye?
Umuganga amubwira ati wa mukobwa rwose nta mpamvu yo guhangayika, ati ahubwo rwose hano hari kamwe mu miti nari nabateguriye ndetse papa wawe ari buze gufata ubwo ari buze kuba avuye mu bitaro, ati ndabinginze rwose mukakire, ni nk'impano nageneye umuryango wanyu. Barakwereka sasa noneho nibwo umukobwa yajya yishimira kuba yaba umugore w'uyu musore ngo ni Lin Shumo. Ubundi abandi bose baza bavuga ati umugore w'umusekirite, ati umugore w'agasore kari aho ngaho k'amafuti, nibura umukobwa abonye umuntu umwubaha kubera yuko uyu musore ari umugabo we. Barakwereka umusore hano yahise amwirukansa ngo tugende, umukobwa arangira avuga ati ariko buretse ubundi Lin Shumo mu by'ukuri ni ibiki ukora cyangwa se niki ukora gitumye rwose Dr. Huwa akuha icyubahiro bigeze ahangaha mbona yakubashye bikomeye cyane. Umusore arangira avuga ati se urazi n'ikindi, ati Master Huwa rwose, ati nigeze kuba rwose ahantu nari ndimo kurinda cyangwa se ahantu nari ndi gukora nk'umusekirite, ati umurwayi w'umukobwa yigeze kuba yamuremberaho, ati ndetse yari kuva amaraso bikomeye cyane, ati nanjye ndagenda mufasha kumuterura, ati ariko nari ndi gukora akazi kanya nk'umusekirite, ati urumva namufashije gutabara ubuzima bw'uwo mukobwa, naramufashe ndamumuterura mugeza aho agiye kumuvurira. Umukobwa arangira avuga ati yewe ibyo bintu birimo kumvikana nk'ibinyoma, ati ndetse urimo kumbeshya pe, ati ntabwo icyo kintu cyatuma Master Huwa agwa icyubahiro bigeze aho ngaho, ati rwose rekera aho ngaho kuvuga ubwo bugoryi urimo kumbeshya. Umusore yumvise yuko ibintu arimo kubeshya bidahuye, atangira kuvuga ati yewe, ati ndumva amaboko yanjye arimo kumbabaza, ati ndetse akaboko kanjye kakutse, ati bari abagabo bari bamfashe nabi cyane. Umukobwa amubaza ati none se birakomeye, ati nyine urumva bari abagabo bari bamfashe bankurura amaboko yanjye, ati yo mu bigaragara nuko akaboko kanjye gashobora kuba kacomotse. Umukobwa ati rero tugende mu rugo, ati njye kubanza nakita kuri ako kaboko kawe cyangwa se njye kubanza nagusigiraho imiti ako kaboko kawe kabanze kamera neza. Umusore rwose hano atangira kwigira nkaho atabyitayeho cyangwa bimutunguye. Wibuke ubundi uyu mukobwa ntago aba amwitayeho, ariko natwe tukabibona yuko amukunda kuko mama we yahereye kera amwinginga ngo bahane divorce umukobwa yaranze. Umusore nawe yisetsa avuga ati se urumva nakanga keya z'umuntu nahoze nirukaho iki gihe cyose. Barakwereka bahasanze hano umukecuru ari kuri telefone ari kuvuga ati naho munini mugira ikibazo, umukobwa wanjye nawe agiye gushyingiranwa na Chiyun umusore wo mu bakire, ati buri kimwe cyose kiramera neza. Icyo atazi nuko uwo ari kuvuga bamaze kumufungisha ndetse yaragiye kwica umugabo we, yaragiye no gufata umukobwa we ku ngufu akoresheje se. Uyu nawe rwose kubera gukunda amafaranga uyu mama wa Niyan akomeje rwose hano ashimagiza Chiyun. Umusore abyumva yicecekeye, umukobwa nawe yamaze kumenya ukuri ndetse yamaze kumenya yuko na mama we nta kintu kizima aba areba cyangwa se adakurikiza uko umuntu ateye, ahubwo aba yirukanswa n'amafaranga. Aba kuri fone bamubaza ati none se ibye na wa musekirite, ati ibyo na wa musekirite biragenda birangira gake gake bari abagiye guhana divorce. Umukobwa yise avuga ati mama urimo kuvuga ibiki kuri telefone? Umukecuru avuga ati se kandi mwebwe mwashyitse hano ryari, ati se bungiye ugarura wa muhombyi muri uru rugo. Icyo atazi nuko ari kwita umuhombyi ari wowe wamutabariye ubuzima. Umukobwa none harangira avuga ati mama uyu nguyu ni umugabo wanjye, ati se kuba agarutse hano mu rugo hari ikibazo kibirimo, ati ikindi kandi ntukongere kumwita umuhombyi. Dore sasa noneho umukobwa nibwo bwa mbere twumvise noneho ari proud y'uyu musore ndetse amwita n'umugabo we. Umukobwa arangira avuga ati mama na divorce rero wansabaga ngo mane n'umugabo wanjye nayo ndi buze guhana nawe. Umukobwa bisa nkaho yabonye gahunda nta yindi none hari ukwigumanira n'uyu musore. Ati mama ibyo bintu byose urimo kuvuga, ati ndetse nta na rimwe nzongera kukumva. Umukobwa bisa nkaho yanarakariye mama we bitewe nuko mama we yakomeje amushingira uriya Chiyun, kandi uyu mukobwa akaba yabonye imico y'umuntu mama we yamusunikiragaho. Umusore yicecekeye. Umukecuru arangira avuga ati none se mwana wanjye noneho ubundi uwo musore ni ibiki yagukoze, ubu noneho nashobore kuba yakuruze? Ati rwose uwo musore sinzi ikintu yagukoze, ati ugomba kumenya yuko ugomba kubana na Chiyun. Umusore yisetsa avuga ati Chiyun ari kuvuga ubu ngubu bamujugunye mu nyanja ahubwo bamugaburiye amafi. Umukobwa arangira avuga ati mama ibyo byibagirwa nta nibizigira biba. Barakwereka muri ako kanya umukobwa yise amubwira ati Lin Shumo, ati vuye tugende mu cyumba cyanjye. Umusore yarikanze. Wibuke uyu musore ntago yajyaga arara mu cyumba cy'uyu mukobwa. Ati mu cyumba cyawe? Umukobwa ati cyane nyine. Ati se nagushaka? Ati oya yewe, ati naje. Ati rekera aho ngo wikigora. Umukecuru ati mana yanjye ibi bintu ntago nabyemera. Ati uramuretse ngo aze mu cyumba cyawe uwo muhombyi, gute mwarara mu cyumba kimwe? Ati ibyo bintu ntago nabyemera.
barakwereka gusa nubwo umukobwa amuzanye mu cyumba cye avuga ati ugomba kujya urara hariya hirya rero wowe hasi, ati ntabwo nzajya nkureka ngo uze urare hano ku gitanda. Umukobwa ati se koko niko bimeze? Ati yewe, ati wibitekerezaho cyane, ati nta kintu bitwaye, ati none se urumva nakureka kuko ukababara? Ati ntugire ikibazo, ntabwo uri buze kuba urara hasi, ati turaza kugushyiriraho matera cyangwa se icyo uryamaho, ati ariko ntabwo uri buze kurara hano hejuru, ati vuba aha ngaha njye nawe n'ubundi tugomba kuzahana divorce. Bivuze ngo ibyo uyu mukobwa abwiye mama we byose yari ari kugira ngo arakaze mama we, ariko nanone nawe ntabwo aremera kuba yabana n'uyu musore bya nyabyo. Ati ikindi kandi ugomba kumenya ko igihe uri muri iki cyumba, ati ntabwo ugomba kuvuga igihe nsinziriye, ntabwo ugomba kureba igihe ndi gukuramo imyenda ngiye kuryama, ndetse na nubwo ugomba kureba igihe ndi muri dushe ndimo koga, ati icyo gihe cyose amaso yawe agomba kuba afunze. Ati ikindi kandi igihe nsinziriye nta n'ijambo na rimwe wemerewe kuvuga. Umusore ati se kandi uyu ntakeneye yuko nzaba impumyi cyangwa se nkaba ikiragi kubera kutavuga? Umusore azunguza umutwe ariko ntabwo arimo kubyumva neza, yibaza ati se none ubundi niba atanyemeye cyangwa atankunze adashaka ko ngumana nawe gute yanzanye mu cyumba cye? Umukobwa ati ibyo nakubwiye wabyumvise? Ati cyane. Ati rero kuramo iyo myenda, ati mbashe kuba nakita ku kuboko kwawe. Umusore hano byahise bimurenga kubona noneho nibura uyu mukobwa amwitayeho, kandi wibuke ubundi byasaga nkaho byarangiye rwose umukobwa agiye no gusinya ngo batandukanye. Barakwereka twigarukire hano kuri Song Maya ari kumwe na sogokuru we, umusaza amutonganya avuga ati miliyoni 20 zose z'ibihombo muri uku kwezi, ati wagakobwe we niki ushoboye muri iyi company? Ibuke aka niko kagambaniye Song Niyani ngo ave mu kazi cyangwa se areke kuba perezida wa company yiwabo, karangije kamukuraho, none ko icyo kari gukora ni uguhomba gusa. Umukobwa avuga ati rega sogokuru, ati ibyabaye byose, ati mu by'ukuri ntabwo ari amakosa yanjye, ati none se ubwo busiri kuvuga ni busashye uragira ngo tubishyire kuri ndi? Ati we icyo ushoboye ni ukugenda kwirirwa uryoshya n'inshuti zawe, ati ubundi ni kangahe uba uri kuri company wagakobwa we? Ati se ni kangahe ugaragaye kuri company ngo nibura umenye n'impamvu company yacu irimo guhomba? Ati inshuro zose uba wasohotse uri kumwe n'inshuti zawe, ati ubundi ibintu wihaye urabishoboye? Song Maya ati sogoko, ati ndakwinginze ntundakarire, ati n'ubundi biri kuba byose nta makosa ya Song Niyani, dore agakobwa karahanga sasa ngibiri kuba byose cyangwa se ibihumbi bya company wabo karatangira kubishyira kuri Song Niyani wigindiye. Ati company yacu kuva Song Niyani yayivamo, ati ntabwo yigeze yunguka, ati ndetse ikimwaro n'igihombo yayiteje, ati nibyo bikikurikirana, ati rero wikomeza kuvuga yuko ibiri kuba byose ari njyewe. Ati rero ibi bibazo byose tugomba kuba twashaka uburyo tubikemura wagakobwa we. Umusaza nawe yasaga nkaho yumvira uyu mukobwa we ngo ni Song Maya, icyo atazi uyu mukobwa we ni ikishi, ndetse ni nawe wagambaniye Song Niyani ngo aveho. Umukobwa arangira avuga ati ariko sogoko, ati ngewe hari igisubizo nari mfite, ati hari uburyo rwose ibingi twari kubikemuramo. Ati se ntabwo ubizi yuko umuhungu wo kwa Hani cyangwa se umuhungu wo mu muryango wo kwa Hani ari umukire, ndetse yahoze kuva na kera yiruka kuri Song Niyani akeneye yuko amubera umukunzi? Ati rero nitubaramuka dufashe Song Niyani tukamufata akagenda akamarana ijoro n'uriya muhungu wo kwa Hani, ati biraza gutuma umuryango wo kwa Hani wemera urekera aho ngaho kuba wakura amafaranga yabo muri company yacu, ati bityo amafaranga yabo dukomeze tuyakoreshe. Umusaza arangira avuga ati none se urakeka ibyo ngibyo Song Niyani ari buze kubyemera? Ati dore ubu ngubu asigaye ari general manager muri Real Estate, none gute rero uri buze kumwumvisha ngo aze ajye kumarana ijoro n'uwo musore wo kwa Hani? Barakwereka uyu Song Maya yahise yegera umusaza arangira amubwira ati rega sogokuru, ati rwose hari uburyo bwinshi njyewe Song Niyani namugeraho, ati ndetse nkamuganiriza ibyo ngibyo akabyumva, ati we binyemerere gusa urebe yuko ibyo ngibyo natuma biba. Umve uyu mukobwa ari gushaka gukoresha sogokuru we ngo bafate uriya mukobwa ngo ni Song Niyani batume aryamana n'umusore wahoze amwifuza muri bamwe mu banyamigabane ba company yabo, kugira ngo bareke kubikuza amafaranga muri company yabo. Barakwereka ibyacu ntibyatinze, umukobwa bahise bamuhamagara iwabo, arangira avuga ati sogoko, ati rwose numvishe ko unshaka ndetse naje hano kukwitaba.
arakwereka umusaza hano hari ibyandiko yahise amuha, arangije aravuga ati wa mukobwa we, ati ntutekereze kuba nakuretse ngo ugaruke mu muryango wacu, ati rwose ntutekereze yuko amakosa yose wakoze yarangiye cyangwa se buri kimwe cyose wangije cyakemutse. Ntumbaze ngo uyu mukobwa ibi bamuhaye ni ibyiki, cyako ibyo bamupangiye ngira ngo namwe hano mwabyumvishe. Umukobwa arangije avuga ati none se ibi bihombo by'ukwezi gushize muri kubinyereka ngiye ngo mbikoreho iki? Ukwezi gushize ngiye nakoraga muri iyi kampani yanyu. Umusaza avuga ati ibyo bihombo byose ati byabaye kubera wowe, ati iyo usa atari wowe ntabwo ibi bihombo kampani yacu yakabaye iri guhura nabyo, ati ndetse ibyo byose bishingiye kuri wowe no kuba warangije izina rya kampani yacu, ati niyo mpamvu birimo kugenda gutya. Agakobwa hano ka Songima gatangiye kaba kigize neza kuri sogokuru wako ndetse kanamushuka nk'umusaza wisaziye, ntabwo abazi ibintu iyo bigeze. Agakobwa kamubwira ati Songo ni yani we, ati se urabyumva ute yuko nta kintu wakora ngo uhindure ibyo bihombo? Umukobwa avuga ati se none muragira ngo nkore iki? Ati niba ibi bihombo ubundi bifite aho bihuriye nanjye ko mwanyirukanye hano, muragira ngo mbikoreho iki? Umusaza avuga ati mu by'ukuri nkunze uburyo wagakobwa uri umunyamurava wumve, ariko nyamara hano bari kumujijisha ibyo bamupangiye mwabyumvishe. Ati we ikintu ugiye gukora ugiye kugenda usangira iby'umugoroba, ati rwose n'umwe mu bashoramari cyangwa se mu bantu bashora amafaranga yabo muri kampani yacu, ati kugira ngo arekere aho ngaho kuba yabikuza ayo mafaranga. Umukobwa avuga ati none se urakeka yuko kuba najyaho nkasangira nawe ibya nijoro biri buze kuba byakuraho yuko bakora amafaranga yabo muri kampani yanyu? Ati ariko niba ariko mubikeka ko biri buze kugenda, ati gusangira nawe icyo kunywa gusa nkamuganiriza, ati ibyo ngibyo ndi buze kubikora. Undi arangije amubwira ati none se uragenda umeze gutya ubwo uwo ni Songima? Umukobwa aravuga ati none se uragira ngo ngende meze gute? Ati rwose ngiye kugenda nganira nabo uko mubimbwiye, ati rwose nta kidasanzwe. Ati suragira ngo ntwaye impano? Songima ati wapi, ati nta mpano tugira ngo ubashyire, ati ahubwo icyo ngira ngo ukore. Barakwereka Songima yahise areba hano inyuma, arangije akuraho twa twenda abakobwa cyangwa se abagore bambara bagiye kuryama, tumwe nyine tuba turi sexy, ahandi umugabo akureba akumva atangiye kukwifuza. Songima arangije akamujugunyira, ati rwose wowe ni gutyo ugomba kugenda wambaye, ati se uratekereza iki? Urebe umukobwa yitegereje akenda bari kumuha hano, akenda karangani nko kwambara ubusa, arangije ahita akajugunya hasi avuga ati reka, ati rwose iyi myenda ntago ari iy'abagore bagiye kuryamana n'abagabo babura, ati ngewe rero cyangwa se babagore ngo bigurisha ku muhanda si bo bayambara mu muhanda bonyine, ati rero ngewe ibyo ngibyo ntago nabikora. Undi avuga ati we, ati ni ugusangira ibya nijoro gusa nawe, ese hari ikindi twakubwiye ngo ukore? Ati nta kindi na kimwe twakubwiye gukora, ni ugusangira n'uriya musore ibya nijoro, umuhungu wo kwa Hani. Umukobwa avuga ati ariko Maya, ati se ni gute watekereza yuko njye nakambara umwenda nk'uyu nguyu? Ati we ubundi ku giti cyawe kubera iki utawambara? Kandi koko nibyo gute uyu nguyu Maya we atajya, ariko ibi ngibi impamvu babipanze ni uko bavuga ngo uwo muhungu wo kwa Hani yarasanzwe yarasariye uyu nguyu, cyangwa se yarasanzwe yarasariye uyu mukobwa Songo ni yani. Arakoreka umusaza yahise aravuga ati none wa mwana we, ushatse kuvuga yuko udashaka gukemura amakosa yawe cyangwa se udashaka gukemura buri kimwe cyose cyabaye? Ati ibyo ngibyo turi kukubwira ni ibintu byoroshye, ndetse n'ubikora buri kimwe cyose kiri buze kujya mu murongo. Ati ikindi kandi ngewe ndi buze kubibara nkaho rwose amakosa yawe wakoze cyangwa se buri kimwe cyose wakoze muri uyu muryango kirangiye, ati ndakureka ugaruke hano muri uyu muryango nk'umwana wacu. Umukobwa avuga ati ariko sogoko, ati rwose urabizi yuko ababyeyi banjye iteka bahoze bifuza yuko nguma hano, ati rero urabizi yuko uyu muryango wa Songo ari nk'imizi yanjye cyangwa se ariho nkomoka, ariko nanone nta buryo mwansaba gukora ibintu nk'ibi. Umusaza amubwira ati ariko wa mwana ubundi kuva ryari ngiye nkubeshya? Niba nkubwiye yuko nukora ibyo nkubwiye ugaruka hano wikirirwa umbaza ibintu byinshi, ati genda ukore ibyo tukubwiye nk'uko tubikubwiye. Umukobwa ati woke, ati niba munsezeranije koko muri buze kundeka rwose nagaruka hano mu muryango wacu, ati ubwo ngubwo ibyo mwansabye ndi buze kubikora. Umukobwa agiye gufata ka kenda ngo akambare ariko agenda yambaye, arakurika muri ako kanya Rini Shumo nawe yahise atungukayo aza avuga ati urabyibuka yuko rwose ari wowe wagurishije cyangwa se wagurishije ibicuruzwa byinshi ariya muri kampani ya Rinderio Estate? Atanga rero hari amadokima nari nguzaniye cyangwa se ibyo nari nguzaniye ngo usinye. Maranje Songima yaravuga ati ariko se nkawe Rini Shumo, ati ninde uretse umusekirite nkawe cyangwa se umuntu uciritse nkawe ko yinjira hano muri iyi nyubako? Ati ubundi kuri iki gihe ni buri umwe wese winjira ahangaha.
umukobwa nawe arangira amubaza ati Lynn Shumo kubera iki uri ahangaha? Ati wowe mu by'ukuri ntabwo wakumva business za hano mu muryango wacu, ati ikiruta wava ahangaha ukigendera. Umusore arangira avuga ati ni yani we, ati njye hari ikintu hano nshaka kukwereka mbere yuko ufata imyanzuro ugiye gufata. Ntumbaze ngo uyu musore niki ashaka kwereka uyu mukobwa. Barakwereka hano yahise amuha amadokima tubonye aje ayikoreye, ntumbaze ngo niki kirimo. Barakwereka umukobwa yitegereje amadokima hano bamuhaye cyangwa se ibyandiko uyu musore ngo ni Lynn Shumo azanye. Arangira avuga ati none se ni biki birimo kujya mbere hano? Uwo ni Song ni yani avuga ati Song family, ati rwose bigaragara yuko ifite amafaranga yahombye, ati mu bikorwa yagiye ikora muri uku kwezi bitandukanye. Ati rero bigaragara yuko ibi bihombo nta hantu na hamwe bihuriye nanjye. Aya mafaranga uyu Song Maya yagiye ayangiza ari kumwe n'inshuti ze, bagiye bayakoresha bayaspendinga bishimisha. Ati ndetse yagiye ayaspendinga agurira inshuti ze, azigurira amamodoka ndetse bakorana trip bajya mu byo kuryoshya. Nta hantu bihuriye na bivuze ngo uyu musore yagiye hano azana amakuru agaragaza yuko amafaranga yahombwe muri iyi kampani ari uyu mukobwa ngo ni Song Maya wagiye ayakoresha yishimisha n'inshuti ze aziguriramo ibintu bigiye bihenze. Umusaza hano yarabyumvisha avuga ati se ibyo bishoboka bite? Ati muzana. Ariko nanone ntabwo byumvikana ukuntu inyandiko zo muri iyi kampani yabo uyu musore yaba azifite. Umusaza yarabyitegereje koko asanga buri kimwe cyose hano kiragaragaza yuko aka gakobwa ngo ni Song Maya ariko kagiye gakoresha amafaranga yo mu muryango wabo kayakoresha ibindi bintu. Ati se ni yani ati nibura buri kimwe hano kimeze neza, ati ndakeka buri umwanda wose wari uri ahangaha nkusukuye, ati vayo twigendere bareka gushyira mu mwanda wabo. Barakwereka muri ako kanya umusaza yahise abahagarika avuga ati we hold on, iburetse uramujyana hehe? Ati ubundi gute ibyandiko by'ibanga nk'ibi ngibi byo muri Song family wowe waba ubifite? Ati izi nyandiko wazikuye hehe wa musore? Gute umuntu nk'abo yabona inyandiko za kampani yacu? Sasa icyo ngicyo nacyo ni ikibazo. Bazi yuko uyu musore ari umuntu uraho usanzwe. Umusore atekereza ati se ubundi murumva Lynn nkanjye cyangwa se umusore wo mu muryango w'abarini ari gute kubona inyandiko nk'izo ari ibintu byangora? Ati cyane sogoko, ati urumva ari gute twamwizera? Ati cyangwa kubera ko ari umugabo wa Song ni yani, ati nibo bagambanye Song ni yani niwe wibye ibyandiko bya kampani yacu mwibanga, aranje abishyira umugabo we kugira ngo bangambanire. Umukobwa atangira kuburana yirwanaho avuga ati oya, ati ibyo bintu ngiye murimo kumbeshyira nta hantu na hamwe muriye nabyo. Umusaza arangira avuga ati none niba naho uhuriye nabyo rero uwo musore nadusobanurire gute byageze mu biganza bye, gute inzandiko za kampani yacu zibanga uwo musore azifite. Song ni yani nawe yumvisha hano rwose ari ikibazo. Aranje avuga ati ariko se Shumo, ati koko izi nzandiko wazikuye hehe ko bitumvikana? Umusore hano yacecetse, mugani ntabwo byumvikana ahantu yakuye izi nzandiko. Kuri we cyangwa se kuri twe tumuzi biroroshye kuba yazibona, ariko abangaba ntabwo babyumva kuko bo bamuzi nk'umusekirite. Baribaza gute rero umusore w'umusekirite yabonye izi nzandiko? Hano Song Maya avuga ati tugendeye ku mabwiriza rwose cyangwa se ku mategeko y'umuryango wa Song, ati umuntu wese ugerageje kuba yakiba inzandiko cyangwa se yagurisha ibyandiko byacu by'ibanga, ati agomba kuba yabihanirwa. Ati rero mu bigaragara ibi byose bifite aho bihuriye na Song Maya. Ati mu bigaragara nuko bagomba kuba bamufata we n'uyu musore bakavuga aho bakuye izi nzandiko. Umukobwa atangira kuburana avuga ati ariko sogoko, ati rwose Shumo ari buze kubasobanurira, ati ndetse ngiwe nta nubwo nzi ibyo byandiko ahantu bihuriye nawe, ntabwo nzi rwose ahantu yabikuye. Umusaza avuga ati none mu gihe rero adashaka gusobanura, urumva ibyo ngibyo turi buze kubishyira kuri nde? Ati se muri gukeka yuko turi buze kubareka mukagenda mufite inzandiko cyangwa se amakuru y'ibanga kuri kampani yacu? Arakwereka muri ako kanya undi yatangiye kuvuga ati we Song Maya yatangiye kuvuga ati wa mukobwa we, ati jya kureba Hani cyangwa se umuhungu wa Hani, ati ukore ibyo twakubwiye nk'uko twabikubwiye. Ati naho ubundi bitari ibyo aya makosa yose ntabwo turi buze kuyakubabarira wowe n'ako kagabo kawe k'agasekirite wumve. Barakwereka muri ako kanya abari ahangaha nabo batangiye kumva kuko uyu musore ashobora kuba ibi byandiko yarabihawe nande, yarabihawe n'uyu mukobwa. Barakwereka umusaza hano yakomeje kwibaza ati ubundi kuva ryari cyangwa byagenze gute kugira ngo rwose umusekirite abe umukunzi wawe? Ati ubundi uriya musore wo mu muryango w'abahani yahoze igihe cyose agutereta, ati nibura uruzi iyo usa ari we wemereye. Barakwereka muri ako kanya umusore akiri aho ngaho
telefone ya Song Maya hano yahise ivibura. Umukobwa aranje afata telefone ye, aranje avuga ati mwese rega mwirebere ku makuru, ati nubwo mwakomeje munesha umutwe mumbaza aho nabikuye, ati buri kimwe cyose kiri kuri interineti, mwirebere kuri telefone zanyu mureke kuba mwatisha umutwe Songo ni yani cyangwa se ngiye ku giti cyanjye mwanesha umutwe. Kumbe uyu nguyu Song Maya yaritegereje aranje avuga ati se ni ibiki bijya mbere. Umusaza aramubaza ati Song Maya ni iki kidasanzwe aho ngaho cyangwa se ni iki kirimo kujya mbere? Ati sogoko, ati mu bigaragara rwose nuko ari umuntu wafashe inzandiko cyangwa se amakuru ya company yacu y'ibanga akayashyira kuri online cyangwa se ku mbuga nkoranyambaga. Umusaza avuga ati none se gute ibingibi byaba? Ati wagakobwe ubu nibwo buryo urimo kumanaginga company cyangwa nibwo buryo uri kuyoboramo company ku buryo amakuru yacu y'ibanga ajya ku mbuga nkoranyambaga? Akakobwa akavuga ati sogoko, ati nago mbizi, ati buriya ni abantu baduhakinze, ati hari umuntu wahakinze system yacu y'ibanga. Umusore hano Shumo arangira avuga ati none se ubu ngubu buri kimwe cyose kirasobanutse? Ati ndakeka rwose ibyo mwari muri kunyeka cyangwa se ibyo mwanekerezagaho byose bivuyemo. Ati none ubu ngubu nafata umugore wanjye tukigendera. Ati ni yani we, ati vayo twitahire. Barakwereka bagiye kugenda muri ako kanya uyu Song Maya yaravuze ati ni yani. Ati rwose ntuze kwibagirwa ibyo twavuganye. Akaraha ngaha barakwereka muri ako kanya umusore yahise agakubita urushyi. Karanje karavuga ati wa muhombyi w'umusekirite we, gute utinyuka kunkubita noneho ukankubitira mu rugo? Umusore aranje avuga ati nindi curo, ati igihe cyose uzagerageza gukora ku mugore wanjye wagakobwe wowe nzakwangiza. Ati kandi guhera no muri aka kanya, ati umugore wanjye cyangwa se ni yani ujye umureba nawe wirebe. Ati nta na rimwe nshaka yuko uzongera kuba wamuhohotera cyangwa se umufataho uko wiboneye. Umukobwa ariko nanone arishima kubona nibura yuko afite umuntu umuhagarariye cyangwa se umuntu umurwanira. Nibura aka gakobwa ngo ni ka Song Maya ubundi kamubwiraga ibyo kishakiye byose mu gihe cyose gashatse, none kuri ubu ngubu nta kintu na kimwe kamutwara uyu musore ahari. Barakwereka muri ako kanya umukobwa bahise bamuhamagara bavuga ati yewe, ati mama we twamufashe ndetse mugomba kutwishyura 1 miliyoni. Umukobwa aranje avuga ati mama ibyo bintu wagiyemo ni ibiki? Ati mwana wanjye rwose, ati ahubwo nago ari 1 miliyoni ni 1 miliyoni 10. Ati rwose ugomba kuba wazishyura, nagiye kugerageza kureba uburyo nakorera amafaranga mu Rusimbi. Ati none buri kimwe cyose byandangiriyeho. Ati ndetse ubu ngubu tuvugana bamfunze. Ati rwose ndashaka 1 miliyoni 10 nguze unyishyurire. Ati biri buze kurangira rwose hano hantu bamfungiranye nahavuye, ndetse biri buze kurangira ngiye kwigurisha kugira ngo ayo mafaranga nyabone. Umukobwa avuga ati ariko mama gute watekereza koko kujya muri ibyo bintu? Kumbe mama w'uyu mukobwa kubera ubukene ngo yagiye gukina urusimbi birangira agiyemo ideni rya 1 miliyoni 10 sasa. Shumo yaramubaje ati se none ni ibiki birimo kujya imbere? Ati mama wanjye rwose bari kumwishyuza 1 miliyoni 10. Ati ndetse bamufunze. Ati kandi urabizi yuko ayo mafaranga nta hantu nayakura. Ati mama wanjye yagiye gukina urusimbi sinzi uburyo yabitekereje. Umusaza hano arangira avuga ati ni yani. Ati ibyo sogokuru wawe yakubwiye nuramuka ubyemeye, ati buri kimwe cyose kiri buze gukemuka nayo mafaranga nayakwishyurira. Ati se sogoko ibyo uvuze koko niko bimeze? Ati ariko ni kuri kondisiyo imwe kugira ngo nguhe amafaranga. Ati ugomba kuba wagenda ugahora n'umuhungu wa Hani ndetse mukamarana ijoro rimwe, ubundi ngaguha izo 1 miliyoni 10 zo kugenda ngo wishyure mama wawe ahantu yakinnye urusimbi bamurekure. Atarega na amasaha 3 gusa ahagije mu ijoro. Ati nta kintu kiba kirimo kirenza, abagabo ntabwo baba bakeneye ibintu bikomeye. Ibaze nawe sogokuru wawe abaye ariko kubwira ikintu nk'icyo ngo ujye kuryamana n'umuntu kugira ngo aguhe amafaranga. Umusore arangira avuga ati Songo ni yani. Ati ntuze kwemera ibyo uyu musaza arimo kukubwira. Ati ngewe mfite umupango. Gusa umukobwa ntabwo ari guhita yizera uyu musore kuko amuzi nk'umuntu ugerageza kumurwanaho no kumufasha, ariko nanone ntabwo amuzi nk'umuntu ufite amafaranga. Avuga ati ibyo ndibuze kubikora, ati ariko mubanze mume amafaranga ngiye kubanza nabohuza mama wanjye. Song Maya ati se turamutse tuguhaye amafaranga ukadukwepa ukaducika, urakeka ibyo ngibyo twe twabivamo gute? Ati wa mukobwa ugomba kuba wakora ibyo tugusabye bwa mbere. Umusore amubwira ati ni yani. Ati nujye abantu barimo kukubwira. Umukobwa ati Shumo, ati urabizi yuko nta bundi buryo mfite nabonamo ayo mafaranga. Ati ikindi kandi nawe nta connection z'abakire ufite batuguriza 1 miliyoni 10 zose. Icyatazi izo 1 miliyoni 10 kuri uyu musore ubwe ku giti cye ni ubusa, ariko nanone ntabwo uyu musore yigeze amubwira yuko ari umukire bigeze aho ngaho.
umukobwa amubwira ati rwose wamfashije muri byinshi, ati ariko ndakwinginze noneho kuri iyi nshuro, ati ndeka nifatire umwanzuro. Barakwereka ka kenda cyangwa se ka kenda bari bamuhaye ko kwambara ngo ajye kuba yareshya uwo musore ngo ni uwo kwa Hani. Umukobwa yaragafashe. Umusore arangira avuga ati ibi bintu mutumye umugore wanjye ajyamo, ati nihagira ikintu na kimwe kimubaho, ati mwese muri buze kubyishyurira. Barakwereka umusaza yasigaye hano yisetsa avuga ati ariko uriya musekirite ko yigirira confidence ra Song Maya nawe ibyo bikamushimisha kubi. Umukobwa yaravuze ati sawa, ati rwose ibintu murimo kunsaba hano ngiye kubikora, ati ariko reka nizere yuko namwe muri buze kurinda isezerano ryanyu, ati ikindi kandi ngewe ndi Song yani umukobwa wo mu Basong family. Barakwereka umukobwa feri ya mbere yahise aza aho ngaho bamubwiye kuri iyo hoteli ari buze guhurira n'uwo muhungu ngo wo kwa Hani cyangwa se n'umuhungu wa Hani, akabasha kuba yamarana nawe ijoro muri hoteli, bityo bigatuma uwo muhungu cyangwa se we na papa we badakura amafaranga yabo muri kampani y'uriya musaza kugira ngo idahomba. Kumbe barakwereka umusore nawe yaje yirukanka ku mukobwa agira ngo arebe aho yagiye, ashake ukuntu yamwumvishe yuko amafaranga ari ubundi buryo bayabonamo, ndetse atagiye kuba yagumana cyangwa se yasangira n'umusore muri hoteli runaka, bityo bataza kuba banamugira nabi cyane yuko abizi ko uriya Song Maya atifuriza icyiza uyu mukobwa. Kumbe barakwereka hano icyumba yajeho kiriho uwo muhungu wa Hani, kiriho n'abasekirite bavuga ati we wowe urakeka urimo kujya he, urajya gutesha umutwe boss wacu, ati rwose nta muntu n'umwe twatuma yangiza ijoro rya boss wacu cyangwa se amuteza ibibazo, ati rero wagasore we igikurikiyeho nuko twagusohora ukajya hanze. Umusore yakomeje avuga ati ariko se mundeke, ati njyewe ikinsanya ahangaha ni ukuba nareba umugore wanjye. Barakwereka umukobwa tayari yaje kuba yareba uyu muhungu wa Hani. Barakwereka muri ako kanya umusore wahanga yakomeje avuga ati ati nari negereje igihe kinini. Umukobwa avuga ati yange master Hani cyangwa se muhungu wa Hani, ati rwose naje ahangaha kuba nakureba, ati ndetse n'umukobwa wo mu muryango wa Song, ati wa mukobwa bigenze gakeya, ati rwose ushobora kuba utasobanukiwe ikijya mbere ahangaha, ati rwose master Song, ati bigaragara yuko rwose yateguriye agashimwe cyangwa se ibyishimo umuryango w'abahani, ati rero mu bigaragara ati twese nuko ugiye kudushimisha twembi. Umukobwa arangira avuga ati se ibyo ngibyo kandi urimo kuvuga ni ibiki, mwese weho nandi ngiye kubashimisha, ati ariko wagakwiye gukorwa n'isoni, ninde se uvuze yuko ngenje ahangaha kwishimishanya namwe, ati ngenje ahangaha kuganira namwe kugira ngo mwumvishe yuko cyangwa se mwumvishe impamvu mugomba gushora muri kampani yacu. Undi ananjira amubwira ati ariko ntabwo bagusobanuriye neza, ati reka tumutegereze abanze yagera ahangaha, ati nituza kuba turi kumwe twembi turi batatu, ati buri kimwe cyose kiragenda neza. Numbaze ngo ninde wa gatatu arimo kuvuga, ati ndakwizera yuko rwose ntabwo turi buze kumara igihe kinini, ati n'ubundi nubwo turi babiri turamara igihe nk'icyo umwe yamara. Numbaze ngo uyu musore wa Hani arimo kuvuga ibiki. Barakwereka umukobwa ajya gusohoka ngo yigendere, bahise bamujugunya hano ku buriri. Umusore hano arangira avuga ati urakeka ari umuntu ugera mu muryango wo kwa Hani ngo asohoke gutyo gusa, cyane cyane noneho umukobwa mwiza nkawe, ati ibyo ngibyo rwose ni ibintu bidashoboka habe na gato. Umukobwa avuga ati uragerageza kuba wanyigira, ati rwose uraza guhura n'ingaruka zikomeye cyane. Uyu nguyu amubwira ati rwose nushake usakuze cyangwa se induru uyigeze hehe, ati wagakobwa erega nta muntu n'umwe uri buze kuba hano yagutabara. Umukobwa barakwereka atangiye kuvuza induru avuga ati rwose niba hari umuntu uri hano hafi yaza akamfasha. Uko umukobwa avuza induru umusore nawe arabyumva hanze. Abagabo b'abasekirite bari hano bavuga ati ati muri iri joro ubanza rwose ba boss bacu biri buze kugenda neza pe, ati Hani ndetse n'umuhungu we mutoya ati bari buze kwishimisha. Ati se wagasore ntago ubizi, ati rwose niba uri yari ndashiri wawe urimo hariya, ati hangane, ati kubera yuko ntago Hani rwose ajya aryamana n'umugore ari wenyine, ati iteka rwose aba ari kumwe n'umuhungu we, umugore wari we wese baramusangira. Umusore yahise abyumva yuko umugore we agiye abagabo babiri bisa nkaho bagiye kumufata ku ngufu. Avuga ati rero wagasore wereka tugusohore hanze, ati utaza kuba wakica ibyishimo bya ba boss bacu. Kwereka umusore ahangaha yivuyemo ingumi ebyiri, nitwari tuzi yuko nawe ubwe ku giti cye azi kurwana, wibuka ariko nawe yari umusekirite. Abagabo bari aho ngaho numbaze ngo yabakoze ibiki, bose bikubise hasi. Ahita afata telefone vuba vuba aranje avuga ati ati rwose ndakwinginze nyoherereza abagabo bawe, ati ndetse hano hari umuntu ushaka kwangiza byihuse. Wibuka ikibazo cyose kibaye kuri uyu musore nta wundi ahamagara
usibye anti we. Barakwereka umukobwa we hano arimo gutera induru ariko nta muntu n'umwe afite wamufasha. Kumbe barakwereka muri ako kanya papa w'uyu musore nawe yavuye. Wibuka ngo uyu mugabo ndetse n'uyu mwana we bombi uko bitwa bahani ngo nta n'umwe ujya uryamana n'umugore atari kumwe n'undi, ngo bombi ngo basangira abagore. Barakwereka muri ako kanya batangiye kuvuga ati yewe ko tubona uyu munsi noneho uwo batugemuriye adasanzwe. Barakwereka ibigabo hano byatangiye kwigira agakobwa umusore yinjiye bataramugeraho avuga ati ni yani we. Umusore yinjiye hano bataramushyikaho, umukobwa asakuza avuga ati niba hari umuntu uhari aze amfashe. Kumbe umukobwa mu kwitegereza umusore yamubonye amuhagaze iruhande, nyamara uyu musore yari yamubujije ati wa mukobwa wikumva ibyo sogokuru wawe akubwira cyangwa se ibyo uyu Songimaya avuga. Aba batangiye kuvuga ati se aka gasore kageze ahangaha kinjiye gute, b'abasekirite n'abakiri hariya. Barakwereka umusore yahise abegezayo arangije aza afata umukobwa nawe akibona yuko umusore yaje hano kumutabara yahise ahwera nibura ariruhutsa, yumvaga yuko ubuzima bwe busa nkaho bumurangiriyeho. Aba bari batangiye kuvuga ati se uyu niwe wa mugabo wawe w'umusekirite twumvishe? Ati yewe, ati mu bigaragara nuko rwose uyu mugabo atabasha kukwitaho nk'uko bikwiriye. Ati niyo mpamvu rwose uyu muhombyi we tugomba kumugukuraho twebwe tukakwitaho rwose nk'abantu b'abagabo. Atarigana nubwo n'ubundi abagabo babiri nkatwe twanganya imbaraga n'ako gasore k'amafuti. Ati ikindi kandi ntabwo uwo musekirite yabasha kukurinda. Ati ikintu cyonyine ashobora kuba yabasha kurinda ni ibipangu cyangwa se ni amaporotayi y'abakire. Ati rero naveho rwose twikomereze gahunda zacu. Umusore avuga ati niko mwabatenganye babiri mwe. Ati murakeka ibyo muri gukora hano biri buze kubahira? Ati rwose mwakinnye n'umuntu mutagombaga gukina nawe. Ati ntabwo mwakabaye mwakoze amakosa yo gukora ku mugore wanjye. Uwo ni umusore. Abandi bari bavuga ati se none wowe wa gasore we urakeka rwose wadukorera iki? Ati ahubwo duhe uwo mugore wawe niba udashaka yuko nawe ibintu bikubera bibi. Ati duhe uwo mugore wawe tumwishimisheho. Ati rwose turaza kuguha akazi natwe ujya ukore ku bipangu byacu. Ati ndetse uzajya urinda umutekano ubundi tukwishyure amafaranga yikubye kabiri aho wakoraga ayo baguhembaga. Wumve agasuzuguro ngo abahe umugore we bamwishimishirizeho, baraza kumuha akazi ko kuba yaba umusekirite ku bipangu byabo. Ati ndetse bo bazajya bamwishyura amafaranga yikubye kabiri yaho yakoraga bamwishyuraga. Barakwereka abari bakomeje babwira umusore, ariko umusore nawe ari gushaka uburyo ki acikisha uyu mukobwa ngo amukuraha cyangwa se nanone abatinza kugira ngo abagabo ba anti we yahamagaye baze kumugeraho cyangwa se baze kubageraho. Aba bagabo nta kintu na kimwe barakora. Umusore arangije avuga ati niba mudashaka gupfa, ati nabagira inama yo guhunga mukava ahangaha rwose mukiyirukanyira. Umusaza uraharangije avuga ati mbega agasore kagira amagambo. Ati se urakeka ibyo ngibyo urimo kuvuga byakanga ndi hano? Ati wa musore rwose, ati reka ze duhamagare abasekirite bacu bagukure ahangaha, ntabwo wakabaye rwose utwitambikira mu nzira. Barakwereka ikigabo kiri ahangaha kiravuze ati ubundi wahamagaye abarinzi bacu bari hehe ko bataza hano ngo babe bakirukana aka gasore kave ahangaha? Umuhungu wa hano nawe yatangiye kwitegereza umusore ababwira ati nyamara icyo nababwira muve ahangaha mwirukanka. Ati ariko ndabamenyesha yuko nta hantu mufite ho kwirukanyira kubera yuko ibyanyu byabarangiriyeho. Barakwereka muri ako kanya babonye wa mugore ngo ni Mistarine, hano buri wese aramutinya cyangwa se Misirine. Barakwereka muri ako kanya umugore uraha yaje abakubita inshyi. Abari aha nabo bivuze ngo baramuzi, bavuga ati Misirine kubera iki urimo kudukubita? Ese ni iki kidasanzwe twakoze? Arangije aravuga ati mwabigoryi mwe, ese muri impumyi cyangwa se mwahumye amaso yabo? Buri muntu wese wibeshye kuri uyu muhungu niko aza amubaza. Bivuze ngo uyu musore muto ngo ni Rini Shumo, ni abantu benshi bamuzi. Undi arangije avuga ati none aba bantu bari aho ngaho basanzwe twari turimo gukina nabo nibo rwose batuma udukubita cyangwa se uturakarira bigeze aho ngaho? Ati rwose abangaba nabo mu muryango w'aba Song Family cyangwa se uriya mugore no mu muryango w'aba Song Family. Ati rero turumva rwose ntaho ahuriye n'umuryango w'abarini. Ati rero rwose twumvaga nta mpamvu n'imwe yatuma umuntu nkawe rwose ukomeye aza ahangaha. Ati ibi ngibi byawe biri hagati yacu n'umuryango w'abasongo. Ati ndetse zirambwa twagombaga kuba twakina nazo. Ati ndetse tukazereka yuko twebwe turi abantu badakinishwa. Undi arangije avuga ati kubera yuko gusa
kubera yuko gusa ngiye nigeze gukoranaho namwe cyangwa se nigeze gukorana na business namwe, ati murakeka biri buze gutuma mbababurira kubera ubwo bugoryi bwanyu? Ati se murakeka uriya murinzi muzi uwo ari we cyangwa se uriya muri kwita agasore k'akarinzi ngo kaze mugahe akazi? Abandi barangije baravuga ati none se uriya ni umurinzi wo mu muryango wanyu cyangwa se akora ku bipangu by'iwanyu? Undi arangije avuga ati uriya musore mureba hano ati ni we Rini wa nyawe, ibyo mwumva twese mutwita ngo Miss Rini abandi mukabita ba Eldarini, ati uriya ni we Rini wa nyawe cyangwa se ni we Rini, iryo zina ni we ryitiriwe. Umusore uraha yaravuze ati oya, ati se gute bishoboka? Ati Rini se nzi njya nita mukuru wanjye narabonaho, ati yaba ari uriya umusore uzazungura imitungo yo mu muryango wanyu? Ati cyane rwose uwo mwakinnye nawe ntabwo ari we mwagombaga gukinisha. Igisaza kiraha cyahise kikanga. Umusore arangije avuga ati anti, uyu anti we abivuze kubera yuko abona uyu mukobwa yahwereye n'ubundi nta kintu na kimwe yabasha kumva. Umusore arangije avuga ati anti, ati abo bantu, ati usibye no kuba rwose wabafungisha cyangwa wabakorera iki, ati ntabwo nkeneye kuzongera kumva ari bazima. Ati bibaye ngombwa abo ngabo mwajya kubagaburira amafi. Ubwo iyo vuze kubagaburira amafi tayari biba ari ukubatwara bakabajugunya mu nyanja. Abari bavuga ati muduhe ibihano byose mushaka, ati ariko turabinginze rwose nimuze kuba mwatwica cyangwa se ngo mube mwatujyana kutujugunya mu nyanja. Ati mu by'ukuri n'ibyabaye hano byose, ati nyewe ni papa wanjye wanshutse. Barakoreka uyu musore muto yatangiye kwivamo papa we, avuga ati nge ni papa wanjye wanshutse. Umusore avuga ati abe wowe cyangwa papa wawe, ati mwembi muri babi, ati ndetse nta n'umwe ukwiriye kuba yabaho. Barakwereka feri ya mbere umusore hano yateruye umukobwa arangije aramuhungisha amukura aho ngaho. Uvuga umukobwa yari yahweriye ntabwo yigeze amenya ese byagenze gute kugira ngo bave aho ngaho. Umukobwa yakangutse avuga ati yewe, ati se twaba turi mu byago byaba byaturangiriyeho, ati cyangwa ngiye nawe twapfuye. Ati se meze neza? Umusore amubwira ati yewe umeze neza, nta kintu na kimwe ugomba guhangayikira, ati ndetse byose byatunganye. Umukobwa amubaza ati none se wankuye yute cyangwa se twavuye hari ahantu gute? Ati none se nawe nta hantu na hamwe bigeze bagukomeretsa, nta nubwo bigeze bakuvuna? Umukobwa yumvaga bari bubice cyangwa nk'uyu musore bakamuvuna amaguru n'amaboko. Umusore avuga ati yewe urebye byahuriranye, ati rwose uriya muryango wo mu bahani, ati bari bafite abandi banzi babo baje kubihuriraho, nanjye nahise nkuterura turacika, ati ndetse nasize bari kurwana n'itsinda bahanganye. Umukobwa ati koko se mwizere? Mureke dure mu gice cya gatatu. Bye bye, ndabakunda cyane.